na vest kakajyana na shabarara kakajyana bisa neza ibintu byiza bisa neza ibisiri mu mugongo murabona harimo wa mugongo wa medi sinzi ibintu baba bari kubona neza wase ugafunga bitewe n'uburyo ukunda Hallo muraho mumeze mute nizere ko mumeze neza ngiye meze neza nk'ibisanzwe ndamahoro ndashima Imana Niba uri mushyashya ahangaha rero ari ubwa mbere umbonye ni karibu cyane niba uri umusangwa nanone welcome back uyu munsi rero murabibona kuri titre tugiye gukora icyo nakwita nka fashion tugiye kureba ukuntu wakwambara umwenda umwe ariko ukawambara mu buryo butandukanye ukawambara n'insho nyinshi abantu ntibamenye ngo ni wa mwenda wari wambaye uyu munsi ngiye kukwerekana ikindiye tugiye kwambara I jeans ipantaro umukara murabizi umukara ujyana n'ibintu byose tugiye gufata I jeans y'umukara n'agasengeri k'umukara kugira ngo ariko tujyanisha ku bintu byose kajyana n'ibintu byose kajyana na vest kajyana na shabarara kakajyana n'ikote kakajyana urumva iyo myenda ni ibintu ijyana n'ibintu byose ngiye kukwerekana ngiye ukuntu njya byambara nambaye ya panaro imwe y'umukara hanambara na n'agasengeri nk'uko muri kubibona ni jeans nkabyambara ariko nkabyambara mu buryo butandukanye kandi ari yayindi imwe n'agasengeri ariko mushobora no gushyiramo akaruniga ariko k'umukara ubwo njye ngiye gukwereka ubwo buryo byambaramo nawe ushobora kuba ufite ipantaro uyifite yonyine ukajya uvuga ati se niwongera kubona nyambaye baragira ngo iki niwongera kubona ariyo nsubiyemo ukayambara rimwe ariko bakajya babona wahura wahinduye wambaye ibindi bitandukanye n'ibyo ari wambaye ushize bagahora babona wababereye mushyashya kandi ari wa mwenda umwe wambaye yongeye kukwereka ukuntu wahindura muri ubwo buryo ari ikintu kimwe wambaye ugahindura inyuma gusa kandi ugasa neza nabibonye hano mafite imyenda igitandukanye yo kwambaza kuri ya pantaro nababwiye ushobora kwambara iyi n'agashabarara murabona ngiye kubereka ukuntu wabyambara ukaba wahindutse ntibamenye ko ari wa mwenda wari uri kwambara none ugashyiraho n'ingiyi yo ni na ndende none uko ba islam nk'izi ngizi bazikunda ku sibyo ko nangiye ndayikunda cyane cyane ukayambaza ya panaro yawe nakagasengere bagahita babona ni ibintu bindi wambaye ntibanakeke ko ari bya bindi wari wambaye ugashyiraho kagiye he hano mafite ni vest nayo wayishyiraho ukambara full black nayo ni vest nziza ugahita uhinduka bahita babona ko wambaye umukara gusa na nubwo wayongera kumenya ngo se ni ya panore yambaye ni kagasenge uhita uhinduka totali naka na gashabarara kandi k'umweru urumva afite amabara agiye atandukanye urumva ugiye wambaye imyenda ntabwo wamenya ko ari wa mwenda wambaye ari umwe ugenda uhindura inyuma gusa tugiye kugaruka noneho mbereke ukuntu ndaba ngaragara muri iyi myenda na ya yindi y'imbere murabona iyi ni iyindi look ni ya kabiri ni ya shabarara nayo ndende ukambara shabarara ndende ushaka washyiraho udukweto tugufiya ugashyiraho indende nta kibazo byose birajyana murabona murabibona ukuntu bisa neza ukabikora neza washyizeho n'amaherena n'abijyanye n'inyuma ni ndende murabibona yego ni ukubiba bimeze wajya ahantu wasohoka nta kintu bitwaye ku bantu bambara nawe utujipo tugufi cyangwa se udukanzu k'umukara bagashyiramo biba bisa neza urabona ko biba bisa neza ni ibintu byiza bisa neza ibisirimu nta mpamvu yo kutambara urabona mbonye ejo nambaye kuriya nambaye umweru uyu munsi ukambara nambaye gutya ntabwo wabimenya ntabwo wapfa kumenya ko ari bya bindi by'imbere nasubiyemo kandi nahinduye uko nasaga hambara gutya ibintu bisa neza by'isirimu cyane wakomeza nyine uhindura n'indi myenda murabibona ngarutse mu yindi sura murabona ko nahindutse ntabwo ndi wa wundi wari umaze kubona iyi ngiyi nayo ni shabarara ikozwe nka mu bwoko bujya kumera nk'ubw'agapira ukarebye utari hafi yanjye ntabwo wagira ngo na kamedi kubera gafite
umugongo murabona harimo wa mugongo wa medi sinzi niba bari kubona neza umugongo manutse wa medi kwa uzi ni kakarungu kamanuka kaka medi naka ni keza cyane urabona ko umwenda ufite wari wose ujyana n'umukara ibara rya ryo ryose ryana n'umukara ubundi muri rusange urabona kangakana ko birajyanye na ya jeans niyo twagumyemo nago twahinduye imbere turi kugenda duhindura inyuma nkwereka ukuntu wajyanisha n'ibintu byose waba ufite birajyanye haba veste haba ma shabarara haba amakote ku bantu bambara amakote yandi maremare nayo birajyana ushaka nawe wajyanisha ukuri kubibona n'ubona wabikunze nawe uzabijyanisha uko nguko nta kintu bitajyanye waba muto waba munini birajyana n'inyuma ni gukireshya ntabwo ari ndende cyane igeze munsi aha ngaha biroroshye ibintu waba kuzuba haba mu mbeho numva hano gihe abayigufubitse n'umwizuba akayaga karinjira nawe rero wakwambara neza nta mpamvu yo kuvuga ngo wabuze kwambara kandi imyenda ubu yifite ukabura uburyo ujyanisha niyo mpamvu turi aha ngaha ngo tukwigishe tukwereke ni gute wakwambara neza kandi bitagutwaye ibintu byinshi bikeye ufite ukambara neza ugasa neza ngiye kugaruka nkwereka n'indi ukuntu wabusa kandi byiza muri wa mwenda umwe w'umukara w'imbere wabibona noneho tuje umuhondo muri kubibona ukuntu bijyanye birajyanye cyane ushaka wakwambara gutya bifunguye cyangwa se ugafunga bitewe n'uburyo ukunda nkwereke unafunze ukuntu cyaba bimeze wabibona ufunze nabyo ni ibintu byiza bisa neza biri classe wakwambara ukaberwa mu bintu byose amabara yose umukara biba bijyanye murabibona nani kwa kundi tucyambaye jeans tucyambaye na kagasengere k'imbere k'umukara ubwo nashatse kubereka imbere full black none inyuma ukuntu wagenda uhindura bitewe n'ibintu ufite imyenda ufite ukagenda uyishyiraho kandi bigasa neza hari abantu tuba dufite imyenda ariko tutazi kwambara tutazi kujyanisha utazi ngo uyu mwenda ni nkwambarana n'uyu nguyu birasa neza ugasanga ufashe nk'icyatsi ushyize ikindi kijya kuba icyatsi kijimye amabara ajya gusa bitanajyanye rero twige kwambara neza urebereho kuri iyi video uvuga ati niba nari mfite umukara nanjye nzajya mbigenza kuri uzambara urebe uzambwira ukuntu byajyanye ku nabantu bakubwiye ko wambaye neza ushobora kuba ufite veste y'umuhondo cyangwa se ya pink cyangwa y'indi bara iryo ari ryo ryose si ngombwa ngo wambare umuhondo nk'uko nanjye nkwambaye ibara iryo ari ryo ryose waba ufite rya veste rya shabarara ry'ikoti ry'agapira birajyana byose uzashyireho uzanshimira uzambwira ukuntu byajyanye n'inkweto washyiraho haba two hasi haba indende bitewe n'ahantu ugiye nka gutyo urabona nabizi n'abanyamakuru mukunze kubona wambaye nka gutya wavuga amakuru wabwiriza wajya gusura umwana ku ishuri ku muntu ugiye kumusura aho wajya hose wambaye gutya rwose nta muntu wagucishamo ijisho none wambaye na veste n'ibindi bindi wambaye neza cyane murabibona bisa neza aka veste kose waba ufite ngiye nakamfite kakozwe mu bwoko bw'agapira kadakomeye koroshye ni kano n'inyuma kari nuko kameze murabibona ntabwo ari rirerire ni rigufi hari amaveste maremare abageze nkangaha wowe itewe n'ifite na nyeri yose birajyana cyane kandi bigasa neza rero wambare neza ujyanishe niba wabikunze umbwira ati ibi bintu nabikunze wadukoreye video nziza ukore kuri like noneho nanjye umbwira ati ibi kubereye cyane ni ibi ngibi mubimbwire mugende mushyiraho amanota umbwira ati ikintu cyiza kiruta iki gutya kuko byose birajyanye ariko ibintu byose uko bijyana ntabwo ariko biba bifite amanota angana mbaje ngaruke nkwereke n'indi umbwire wowe uze kumbwira wabibona twagarutse mu mukara urabona umukara noneho nashyizeho full black umukara wose ushaka wakwambara umukara wose umukara murabizi ni ibara ryiza ibara ngenda rikunda ushobora kuba utawukunda ariko umukara ni ibara ryiza cyane ngenda rikunda umukara rero sasa wawambara ugiye umukara murabizi ushobora kuba mwagize nk'ibyago murabizi abantu bagize ibyago akenshi basigaye bakunda kwambara umukara wagenda wambaye uku nguku wambaye full black ukajya
ushingura ariko abari byiza biba bisa neza n'ahandi wajyayo ariko umukara ntago ari byiza kwambara kuzuba cyane uko murabizukuru bizuba ukakutwika wa wambara hadashyushye cyane haringaniye ukambara umukara murabona nabyo ni bisirimu ni byiza wabijyana ahantu hose wabugiye wabyambara ukaba usa neza nini vest y'umukara murabona yo ni ndende kuri ya yindi yo yari ngufi ariko yo murabona ni ndendemo biba ari ibintu bisa neza ukashyiraho n'urukweto rwawe rw'umukara cyangwa se ugashyiraho irindi bara ahaho ibara wakwambarisha byose kubera urabona ni full black kandi mabizi umukara ujyana na byose washyiraho birajyanye washyiraho icyatsi washyiraho pinki washyiraho umuhondo biba bijyanye ugashyiraho umwenda nk'icyatsi n'agasakoshi k'icyatsi aho hose uba wambaye neza cyane nta n'ubukishamo ijisho ngo avuge ngo wejo ngo namubonye yambaye ira jeans ntago bikeka kuko wabona wahindutse nta n'ikimenyetso kiba kiriho bavuga ati kakana kabonye karacyari abona wahindutse utari usa neza akajya ahubwo yibaza uriya muntu afite amapantaro angahe uriya muntu afite imyenda inganite kuko wahinduye wambaye biri class ntarabukwe na gato igakwambara rero uza aha ngaha urebe uko bambara niba hari n'ibindi ushaka kunkwereka ko wajyanisha indi myenda atari kujyanisha hano hejuru gusa unyandikire muri comment nabyo nzakwereka hari amaribaya hari amakanzu hari utujipo ibintu byose n'amakabutura ukuntu wajya ubyambara n'amabara yabyo bikajyana kandi ukaba wambaye neza nakoze kubana nanjye rero muri iyi video niba wayikunze kora like bisharinge n'inshuti zawe nazo zige kwambara neza duse neza twese ntubyihererane bisharinge nakoze kubana nanjye.